Muri rusange raporo igaragaza ko inzego nkuru z'igihugu nk'umukuru w'igihugu usanga zishimiwe cyane n'abaturage. Ishusho rusange y'uburyo abaturage bishimira serivisi bahabwa yaragabanutse. Uyu mwaka impuzandengo igaragaza ko abaturage bishimiye serivisi bahabwa ku gipimo cya 67.7%. Ubwo umwaka ushize yari iri kuri 71.1%. Uturere tw'umujyi wa Kigali nta na kamwe kabonye amanota ari hejuru ya 70%. Ugeranyije n'utundi turere two mu ntara y'Iburasirazuba n'Iburengerazuba. Ese abaturage mu mujyi wa Kigali babona bate serivisi bahabwa? Aba nabo umurenge wa Gahanga mu karere ka Kicukiro bakumva ibitekerezo bafite, kuko akenshi nk'iyo habaye nk'inama zihuza abayobozi bo hasi n'abo hejuru, usanga abayobozi bo hasi babuza abaturage kuvuga ijambo. Ni bimwe hari baca umugani mu Kinyarwanda ngo mubaje imitima ntiyayibaje kimwe. Buriya umutima w'umuntu niwo utuma n'abantu babasha kumwizera, kuko rimwe na rimwe nimba mfite umutima mwiza wo kwakira abantu nkababwira neza uburyo inzira ibibazo byakemuka, siko mugenzi wanjye wenda yabikora, kuko uburyo imvugo z'abantu zo zibitera. Abayobozi bo mu mujyi wa Kigali bavuga ko abaturage babo baba bakeneye serivisi nyinshi, gusaba abayobozi bakemera ko bakwiriye kongera imbaraga mu kwegera abaturage. Reka ko ari uburyo cyangwa abaturage dufite mu mujyi wa Kigali, kuko expectations zabo ziri hejuru cyane ukompeyarinze n'ibyo twebwe tubaha. Ni abantu bigaragara ko basobanukiwe ibyo bashaka rwose biri hejuru, ku buryo kugira ngo tuzabashe kubigeraho, tubashe kugera muri green, biragoye bijyanye n'ubushobozi. Umuti wa mbere ya byose ndabona ari ukwegera abaturage kurushaho, kuko nahakenewe imbaraga nyinshi. Iyo umuturage wamwegereye nabwo arabibona, abona yuko hari ubushake, hasigaye imbaraga abantu bagashyira hamwe na wa muturage arimo, kugira ngo imbaraga zo gukora icyo umuturage yifuza zibe zaboneka. Ubu bushakashatsi kandi bugaragaza ko mu rwego rw'igihugu abaturage 58% ari bo bonyine begerwa n'abayobozi mbere y'uko imishinga ishyirwa mu bikorwa, ni ukuvuga kubagisha inama. Ikigo cy'igihugu cy'imiyoborere kigira inama inzego za leta zidakora neza kwigira kuzikora neza. Ngubu pasiporo isaba iminsi 3 uba wayibonye, kandi noneho si n'ibyo gusa, process y'igihe y'ikiri gukorwa kuri iyo pasiporo bagenda babigwa kuri telefone, ku buryo niyo yabonetse message uhita uyibona. Ni urugero jase rworoshye nshaka kubaha, kugira ngo n'izindi nzego tugerageze kwigana uwo muco mwiza ukorwa muri zimwe mu nzego za leta, kandi nabo nta bushobozi budasanzwe immigration ifite tudafite, kugira ngo mbereke ko ni ikibazo gusa cy'imyumvire kandi bishobotse buri wese yabigira muri ayo bigakunda. Ubushakashatsi bukorwa buri mwaka kuri iyi nshuro bwakorewe ku baturage 111,000 mu gihugu hose.